Nabazwe ku izina ry'imparata bacukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rugarama ku munsi w'ejo ngo nibwo bikoze bagera ku munani bakerekeza mu kagari ka Kanyange si mu kirombe kihaherereye kuhashakira maramuko gusa ntibyigeze bibahira ku munsi w'ejo dore ko babiri muri bo iki kirombe cyahise kibambura ubuzima abandi bagera kuri batandatu bo ngo bakizwa n'amaguru ibi ni bisobanurwa na Niyonzima Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa wa kagari ka Kanyange si tubimenye dufasha amakuru ahagana mu masasita n'igice tuburira ku kirombe cyaguriye abantu bacukuraga mu buryo butemewe n'amategeko bazwi ku izina ry'imparata tuba mu kagari ka Kanyange se umudugudu ni Nyakarisi atubwira uko hari harimo abantu umunani ariko babiri aribo cyaguriye abandi babasha kwiruka kugeza ubu tumaze kuvanamo umwe undi nawe turacyamushahije yashyizemo umwuka abonetse yashyizemo umwuka ntabwo asanze hacukurwa nyine urumva ni mu buryo ni ba bandi bita imparata ni ahantu hacukuwe kera bajyaga nko mu buryo bwo kwiba ko nta kampani hakorera uko twigeze no kuhakorera umuganda turahasiba umuganda turahasiba ubwo urumva bagiyemo mu buryo bwo kujya kwishakishiriza muri bwa buryo buteye ubwo umwe niwe tumaze kubona ko yasize ubuzima ariko ka makuru atubwira ko harimo undi n'ubu niwe niho turi rwose turimo turashakisha duku tureba ko twamugera Kwifuje kumenya byinshi kuri iki kirombe bivugwa ko gicukurwa n'ababonetse bose ndetse kikaba cyatangiye no gutwara ubuzima bw'abaturage ku murongo wa telefone tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama iki kirombe giherereyemo yaba kuri telefone ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntiyigeze agira icyo adutangariza gusa tukaba tuzakomeza gukurikirana iyi nkuru y'iki kirombe tukumva niba hari ingamba cyaba cyafatiwe mu gihe aba babiri bari bamaze kuburira ubuzima muri iki kirombe bari bamaze gutabarwa na abaturage bakurwamo ndetse kuri uyu munsi bakaba bahise banashyingurwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo tubwayo yari yashishe nimba zongera nkayishyira hasi uru ruhande rwose rwavuyeho sinzi ni gushaka umwenjeniyeri akaba ari we ungira inama y'icyo nakora numva ko umurenge utantererana umaze kubona ibiri kugenda bibi ubwo umurenge nda nta kintu bikozeho twashakira izindi nzego zindenganura ngibi bizazane byo gusenyerwa kwa Mudenge arutuye mu mudugudu wa Muhabura mu kagari ka Kivugiza mu murenge wa Nyamirambo ngaharini yabitewe n'umuturanyi we wubatse inzu mu buryo bunyuranyije n'amategeko ibizwi nka kajagari mu ndimi z'ikiyobozi ngo kandi akubaka inzu ku ruhavu rurerure cyane atabanje kubakira umukingo nyuma ubuyobozi bukaza gusenya iyi nzu kuko yubatswe mu buryo atigeze ahabwa ibyangombwa byo kubaka agasiga igikuta gihagaze ngo imvura yagwa kikamanuka kigakubita urukuta rw'inzu ye kubw'amahirwe rwagwa rukabwira umwana we w'umukobwa Imana igakinga ukuboko ntahatakariza ubuzima njye ndi kubaka undi muturanyi wanjye araza yubaka hejuru yanjye mbonye uburyo ari kubaka ngira impungenge bimenyesha ubuyobozi bw'umurenge n'akarere n'umujyi wa Kigali baje kureba uko imiterere imeze bamutegeka kukuraho iyo nzu ariko ayikuraho igice ibyo yari yazanyeho ku buryo byaneraga impungenge bisigaraho ku ijoro ryo kuri ku itariki ya 16 nibwo bya bindi byasigaye imvura iguye yahise imanura ibikuta na bya bibuye byose yari yarashizeho biramanuka bikubita inzu yanjye kugira ngo murabone ukuntu yabaye inzu iratoboka harimo umwana wari uryamyemo bw'amahirwe umwana ararokoka icyifuzo numvaga ubuyobozi bwanyegera nkegerana n'uwo muntu wabaye nyirabayazana w'icyo kintu akaza tugasana Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko kuba uru rukuta rwarasenyeye umuturanyi uwabigizemo uruhare yakagombye kubiryozwa ndetse n'ubuyobozi bukabimufashamo mu kumukurikirana dukurikije uko inzu niba yarubatswe ubuyobozi bw'umudugudu bubizi cyangwa se bwarabeshwe ko yari stoke bikaza kurangira ibaye inzu
iyo nzu ikaba iri ku buhaname kandi umuturage yarafite ikibazo cy'uko ishobora kuzateza ibibazo umuturage wari utuye munsi iyo nzu yatangiye ari stock ikaza kurangira ibaye inzu ikaba yarazamusa ubuyobozi bubireba ikarinda iyo iza gusenywa ntisenywe neza mu buryo bugaragara ahubwo ibisigarizwa by'iyo nzu yasenywe bikaba byarangije byarasenyeye ndetse byari bigiye gutera n'ubuzima bwa ruri muri iyo nzu aryamye twe nk'abaturage cyo turi kubona wa itegeko icyo riteganya ni iki riteganya kuwangirijwe cyangwa kuwahuye n'ibyo bibazo yatejwe n'umuturanyi we cyakorwa ni ukwenda yamuha umufasha akamufasha bagafatanya bakahakoresha abayobozi bararebaga ko ingo yahubatse ateganya ko ari sitoke y'iriya nzu iri harahiga twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwa Nyamirambo bugiye gufasha uyu muturage duhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Uwera Claudine inshuro zirenga 32 twamuhamagaye ntigeze twita n'ubutumwa bugufi twamwandikiye kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru yari atari yashaka kugira icyo busubizaho ibyo tumye duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge nawe ararucana rumira ntigera agira icyo dutangariza twifuje kuvugana n'uyu muturanyi we ushyirwa mu majwi ko ari we ntandaro yo kuba urukuta rwe rw'inzu rwarasenyutse n'umwana w'akabyangirikiramo mu ijwi rye avuga ko yasenyewe n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali kandi ngo bwari bwaramuhaye icyangombwa bityo ko ntacyo yamufasha avuga ko nawe yakagombye kwiyambaza ubutabera ngo nk'uko nawe yabwiyambaje Uwimana Ismail nagiye mu nkiko kurega umujyi wa Kigali ko wirengagije ibyangombwa wampaye ndabifite uzaze mbikwereke urangije urujya gusenya ngo inzu izagwa hejuru y'umuntu tunasaba uwo mugabo namusabye kubaka uwo mukunguzi tugifatanyije inzu ikiriho abaturanyi bose baraduhuza bati mwubo kuno mukunguzi n'akagari n'umurenge barabyemeza aranzeje arabyanga ajya gusenyisha yasenyesheje na gisafari nari ndi Bugande niba yumva naramurenganyije najye mu nkiko inkiko nizo zadukiza nk'uko nanjye nagiye mu rukiko urakoze cyane naho byo kwitwaza ngo ni njyewe se ninjye utegeka ubutaka bw'Imana turacyagerageza kuba twavugisha ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali mu bijyanye no kunoza imyubakire nicyo baba bagiye gufasha uyu muturage dore ko hakigaragara uruhavu rurerure rw'amabuye rwasize ruhanamye narwo rwatangiye kwiyasa bigaragare ko hatagize igikorwa rushobora kuzahanukira abaturage cyangwa se rukaba rwagira n'uwo rugwira akaba yahatakariza ubuzima bivuze ko ubwo bazagira icyo badutangariza tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi aba bakorera muri aka gakiriro kari ahitwa ku Rwesero bavuga ko baturuka mu mirenge itandukanye muri aka karere ka Nyamasheke nyamara ngo haracyari bagenzi babo bagikorera hanze ya gakiriro bityo bigatuma hari abataza gukoresha mu ibikoresho ibi ngo bibatera igihombo kigeretseho ko hari n'abamwe bava muri aka gakiriro bagasubira gukorera mu ngo zabo ndetse no mu nsisiro nk'uko byahoze mbere baremereye wa mufundi ushobora gupatana mushobora kujya mu ipiganwa rya 5 million mukahahurira kandi akaritsindira urugero nk'aho muza hari udukiriro twagiye dusura tugasanga za TVET zikorera mu gakiriro abo ngabo rero bo baraduhangayikishije kuko turajya mu ipiganwa tukahahurira akariho no baritsinda ntibarizana aha ngo yasene uriya mukobwa uri gusena ayiseneho uriya mufundi wacu uri hasi ayikoreho bakayikorera iyo nk'ibyo bigo bagahamagara abafundi bacu bafite ubuhanga bakabajyana tugasigara nabo twigisha kuki ahandi nimba TV tushobora gukorera mu gakiriro ku kino bitakunda hari n'amatori ya azigiye azigose nka muri Kanjongo abayobozi barabizi kwiwe ku murenge wa Kanjongo uteranye n'uyu barabizi aramatiriye nkanga haremereye afite abafundi ayo niyo afite icyo adutwaye naho umufundi hari wa Kanyundo ntacyo adutwaye mu gisakura hari amateriye kandi ni mu mbibi zabo twakagombye kuba dukorana kuko ubundi intego y'akarere kwari gukusanya abafundi imirenge itatu Kanjongo Kagano na Bushekeri abo ngabo bafite hasigayemo abafundi amwe amateriye afite icyo adutwaye icyifuzo cyabo nuko badakorera muri aka gakiriro bahazanwa bagafatanya bakiteza imbere ngo uretse ibi ngo bakungurana n'ubumenyi mu kazi kabo ubwo rero nkaho ngo badufasha ubukangurambaga dukora ubukangurambaga nta gahato twaziye baratuganirije batubwira ibyiza byo guhurira hamwe kandi nkiri no kuri icyo ngenda arabishimye guhurira hamwe ko
so nge byaranzamuye mu bumenyi uwaje afite umenyi buhagije wavuga nta ko ntacyo yungutse ariko nge namwungukiye kuko nari hasi rwose mu by'ubumenyi ariko uyu munsi uyu muntu arakora ka design haho nari kuzamubona habona nakamenye nabo basigaye nubwo mvuga gutyo bameze abenshi bameze nkuko nari meze bati dukeneye rero ko baduhuza tukajyana ibiganiro tukareba bwira cyo cyagakiriro kamaze cyo leta y'u Rwanda yagatekerereje abantu no bakaza umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Desire avuga ko bagiye gukorana n'inzego zibanze kugira ngo bashishikarize abadakorera mu gakiriro kugakoreramo aho rero birasaba ubufatanye kugira ngo dushake amakuru kuko abantu bakura bera ibikorwa bitandukanye arushaho gusakora mu rugo ntabwo twamumenya ariko turakora n'inzego zibanze kugira ngo abantu bakora ahantu hakemewe nkuko tubizi ko hari amabwiriza y'ibyemewe n'abantu agomba kubikorera kugira ngo abantu bavaze mu gakiriro kubera ko dukomeje kubireka bikiyongera nk'uko bivuze twaba turi guca intege abakora bahara mu gakiriro kubera yuko umuntu ntabwo ashobora kuva wenda se nko mu ityazo ngo aze gukoresha ikintu yari kandi abona ufite undi muntu akora mu ityazo ibyo rero nibyo turi buze kuza kureba ntabwo nakubwira ngo biri ku cyihe gipimo biraza gusaba ko dukorana n'inzego z'ibanze kugira ngo baduhe amakuru afatika aho biri tubirwanye kugira ngo riba soko twubatse rikomeze ribashe gutanga umusaruro kandi ribe rikoreshwa n'abantu bose agakiriro ka Nyamasheke katangiye karimo abantu 200 cyakora ubu ngubu bigezemo usanga harimo abatarenga 80 Akiman Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke Ubuyobozi bw'urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza bwatangiye gushyiraho amategeko mashya agezweho azarugenga aya mategeko ngo azafasha urugaga kwiyubaka ndetse no kugira imbaraga rukazaba rushingiye ku mategeko uyu ni Andre Gitimbagara umuyobozi wa RNMU turi hano i Rubavu duteranye mu nzego zitandukanye za RNMU twiga ku to twita policies cyangwa se amahame agenga organization yacu mu byukuri mu rwego rwa good governance dukeneye kugira organization ifite imbaraga mu rwego rw'amategeko kugira ngo ibashe kugira imbaraga gere structure nziza ibashe kuvugira abanyamuryango bacu abaforomakazi n'ababyaza ku nzego zinyuranye ubu rero turakora review cyangwa se gusubira amategeko atugenga atandukanye ara administrative ara governance ara ya financial management n'izindi zitandukanye mu rwego kugira ngo tugire urugaga rukomeye rushingiye ku mategeko rushingiye ku bintu bifatika umuyobozi w'uru rugaga akomeza avuga ko nubundi uru rugaga rwari rufite amategeko arugenga gusangwa hari matara ajyanye n'igihe bagiye kongera mandi bikazateza abanyamuryango imbere ndetse ari nako batanga umusaruro mu kazi kabo ka buri munsi arahari amategeko yarasanzwe ahari ariko uko tugenda dukura hari byinshi bihinduka Yemari ku rwego rw'igihugu hari byinshi bihinduka mu mategeko y'igihugu hariho nabyishye nanone bihinduka ku mategeko yacu bwacu rero tugenda twadabuta na structure yacu ariko tunareba aho twaba tutarashyizemo ibyangombwa byiza bidufasha muri management nziza tukagenda tubyongeramo turakeka yuko rero nyuma yo gushyiraho izi good governance policies mu byukuri tugiye kugira urugaga rushobora kuba rwa deliveringira cyane rwa umusaruro abanyamuryango bacu yemeza kwa aya mahame afite inyungu abanyamuryango ku bijyanye n'ubuvugizi ndetse akazatanga imbaraga mu micungire y'iki kigo n'ibindi munyinshi harimo ya mbere ni ugushyiramo imbaraga mu bijyanye n'ubuvugizi aya mategeko aratwereka uburyo tugomba kugira tukira ubuvugizi ku nzego zitandukanye cya kabiri aya mategeko aratwereka araduha imbaraga mu buryo bwa management communication hagati y'abanyamuryango n'abayobozi ku nzego zitandukanye na communication hagati y'abakoze hagati yabo ariko nanoneho akanaduha n'imbaraga mu buryo bujyanye na management y'inzego na administration na finance za RNMU bamwe mu banyamuryango bemeza ko aya mategeko azabagirira umumaro ukomeye cyane kuko bizafasha abanyamuryango kudakora ibyo bishakiye aya mategeko akazana bafasha kubaza ibitagenda n'inshingano z'abayobozi inyungu nk'abanyamuryango ni nyinshi cyane kubera nk'ibiturimo bya procurement policies nukugira ngo nabo nibaza kuri RNMU cyangwa bafite ikintu batiyumva mu neza bazaza basange hari ibintu bigenderwaho apana umuntu gukora ibyo yumva kuko turi abantu umuntu ashobora gukora ibyo yumva afite minyungu ariko yafite ngo audit zaza irebe ibyakozwe gute umunyamuryango nagira ikibazo akabaza ati byagenze gute azareba ko bifite
ishingiro. Uyu mwiherero w'abayobozi mu mashami atandukanye yo mu rugaga rw'abaforomo ababyaza n'abaforomokazi mu Rwanda uri kubera mu karere ka Rubavu ukazamara iminsi 3 uhereye kuri uyu wa kane. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.